Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ati ese biremewe kwishyura ideni ry'umuntu uri mutangiramo isadaqa? Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Ideni ni ukuri k'umuntu kandi ni ukuri kwa nyiraryo, ni nawe ufite uburenganzira bwo kuvuga aho rishyirwa cyangwa se aho ridashyirwa. Iyo atari yahavuga ni mu ntoki ze, kubera ko amasezerano aba ari nguriza nzakwishyura, ntabwo ari nguriza hanyuma aho kunyishyura uzatanga isadaka. Biramutse ariko byumvikanye icyo gihe ntacyo byaba bitwaye, byaba byumvikanye. Ariko igihe umuntu yakugurije umutungo ugomba kuwumwishyura we ubwe ku giti cye, kirazira no kuwushyira ahandi aho ariho hose no kuwo ari we wese, kabone n'ubwo byaba ari ukumwishyurira cyangwa se kuyafatira ku wundi muntu umufitiye cyangwa se bafitanye ikibazo cy'umutungo, hanyuma ngo wakoresha uwo mutungo yaguhaye ngo umwishyure ujya kuwishyura abandi. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, nyagasani abategeka ko musohoza indagizo muzigeza kwa banyirazo. Bityo banyirindagizo nibo bagomba kuzisubizwa cyangwa se ku bwumvikane bwa banyirazo, hatabayeho kumukandamiza cyangwa se kumukanga cyangwa se kumutegeka icyo akoresha indagizo yaguhaye, kuko ibyo ngibyo ni haramu, ntago byemewe. Bityo aramutse atakwemereye ko yatangamo isadaka, ukaba wenda urugero waramubuze ukayatangamo isadaka, iyo abonetse uba ugomba kumwishyura umutungo we, hanyuma ya sadaka ikakugarukira ikaba iyawe weho. Ni nk'uko nguko iyo apfuye yitabye Imana, ahangaha ntago ideni wari umufitiye cyangwa se ideni mwari mufitanye rihinduka isadaka igiye guhabwa abandi bantu, ahubwo ni umutungo we w'itegeko w'ukuri ugomba kugaruka mu bazungura be. Iyo nta bazungura afite icyo gihe uwo mutungo, iyo nk'urugero yari mu muryango utari w'abayisilamu ari we muyisilamu wenyine mufitanye ideni, iryo deni rigaruka mu nyungu rusange z'abayisilamu muri rusange, bityo agashyirwa mu kigega cy'abayisilamu kigirira akamaro abayisilamu bose muri rusange. Hanyuma uramutse umenye ko hari umuzungura we yasize, icyo gihe wa mutungo washyizemo uhinduka isadaka yawe, kubera ko uba usabwa kubanza gukurikira amakuru neza mbere yuko ukoresha umutungo w'abandi mu bundi buryo. Iyo ukoresheje mu bundi buryo rero ugasanga hari ukundi kuri kwa nyako kuye mbere yuko hagerwaho rwa rwego rwa mbere, icyo gihe uwo mutungo uba ugomba kuwishyura, hanyuma bya bindi wakoze bigahinduka igikorwa cyawe cyiza. Bityo yaba ari muzima yaba yapfuye, ntago ideni ry'umuntu baryishyura bari mutangiramo isadaka, keretse iyo yabyemeye cyangwa se abyakira. Naho iyo uyitanze nko kuba waramubuze cyangwa se yapfuye nta muzungura uzi, iyo hagize uwo umenya usabwa kwishyura rya deni uriha abazungura be cyangwa se urisubiza nyiraryo iyo ari bubonetse. Wallahu a'lam.